Twongeye kubasuhuza, twizeye ko mumeze neza kandi ko mukomeje kwishimira inkuru umunsi wanjye wo gutungurwa. Inkuru dukomeje kubagezaho kuri The Anonymous 250 ni inkuru yanditswe na Edi Rwibutso. Tugeze ku gice cya 33 cy'iyi nkuru yacu, gusa niba waracikanwe n'ibice bibanziriza cye nabyo wabisanga kuri iyi channel yacu. Ubwo duherukana mu gice cya 32 cy'iyi nkuru yacu, nyuma yo guhurira n'ibibazo muri Chambre Destiny, ngize ngo ntahe yanyibukije ko hari icyo yaragiye kumbwira. Ubu se n'iki Destiny yifuza kubwira Edi? Ese ko akomeje kwitwara kuriya kuri Edi, aho bizarangira biti? Jeanne se aho yaba agiye gusimburaho kahise, cyangwa niwe Kabibi? Aha, reka dukomeze n'inkuru yacu, ngende turatuwaje neza. Destiny, Edi, mbabarira unyumve nanjye sinzi uko byaje, gusa nibimbyiganiramo ntashobora gutangira. Sinzi uko nabivuga, bisa n'urukundo. Nabayeho nifuza umuntu wamba hafi akanshyiraho nifuza kuba, gahorana ibyishimo iminsi n'iminsi. Sha nkikubona rero umutima wanjye wahise ukuntumaho ngo nkubwire kukwishimira. Edi, ubanza ngukunda, nakunda gukunda. Ngaho nsubiza kandi numara kunsubiza wubahiriza ubusabe bwanjye, ugumane nanjye mu bihe nk'ibi. Cyewe Destiny, urakoze cyane. Ibyo umutima wawe gutumye kuri njyewe nanjye uwanjye wabyakiriye, kandi buriya nanjye hari ibyo umutima wanjye wifuza. Mu mwanya bitekerezeho. Destiny, uya Edi, ubwo se wowe hari undi se ugukundira? Fata umwanzuro. Ariko njyewe Destiny, biroroshye gufata umwanzuro, ariko sinafata umwanzuro uzatuma ejo nicuza cyangwa wowe ukicuza. Tukiri aho hari umuntu wakomanze kuri chambre twarimo, mpita nkingura mbona ni umukobwa wambaye itaburiya, mpita menya ko ari umukozi waho ushinzwe isuku. Umukobwa: mwiriwe, mutubabarire kubarogoya, ntimwatumenyera umuntu uri kuba muri ino chambre yo hirya uwo ari we? Destiny, uramushakira iki se muko? Umukobwa: mumbabarire nabazaga, nashakaga ko akingura ngashyiramo ibikoresho by'isuku. Destiny: ahe, ibyo se bigura ngahe? Genda turabyigurira. Ibyo byose byarabaga umutima wanjye urabibikaga, bigatuma nkomeza kubona neza ya mico brother wanjye James yambwiye kubanza kureba mbere yo gufata umwanzuro. Nabonye ihabanye cyane n'iya Kabibi disi. Uwo mukobwa yise asubira inyuma, nanjye mpita mpindukira ndasohoka, ndembuza wa mukobwa ukora isuku, mubwira ko ari njye uri kubamo. Ndakingura ashyiramo ibyo yarazanye, ubundi arigendera. Nanjye ndakinga ninjira mu mashuka, ntangira gutekereza buri kimwe cyose. Sinzi uko byaje bya Destiny mbikubita ishoti, ariko nanone byari bikwiye. Nubwo isezerano rya Kabibi ryasaga nkaho riri gushonga rishira, nanone Destiny wari unyitayeho nabonaga ko umusimbura byamufata iminsi myinshi ngo abanze ahindure umutima we. Ntirengagije ko ari nako yaba yararemwe, wenda akaba adashobora guhinduka. Ahubwo nitekereje cyane Jeanne, mpita nibuka ko kuburyo namubonye ngati nzira binsubiza mu bihe bya kera. Sinzi ukuntu nibutse agapapuro nari mfite mu ikofi yanjye, shana itara ngakuramo, kari kanditseho ibyo Kabibi yanyandikiye agiye. Ntangira kugasoma, mara umwanya munini ngasubiramo, numva byose bikwiye guhinduka, gatangira ubuzima bushya. Nkimara kukabika neza naseseye mu mashuka, nanone byari bigoranye, ariko ndasinzira. Nakangutse mu gitondo, njya dushe, mvuyo ndambara, ndasohoka, ndakinga, nerekeza restaurant nk'uko byari bipanze kuri gahunda. Ngezeyo nisunga Eric wari umaze kuba umuvandimwe wa hafi wanjye, dufata ku cyayi n'utundi tuntu namwe murabyumva. Tuvuyo Eric ajya kuri telefone, nanjye nigira muri sale aho twari butangirire gufata amasomo. Nagezeyo nicara mu ntebe z'inyuma, hashize umwanya numva umuntu umfashe mu bitugu, mpindukiye nkubitana na kisi ku itama, mpuza amaso na Destiny ahita yicara iruhande rwanjye. Abantu bose baraturangariye, birumvikana uwari kubabwira ko dukorana bari kumirwa. Noneho nibazaga umunsi twavuye Huye tugasubira mu kazi uko bizagenda, nka buri gisubizo. Destiny yakomeje kwicaraho ariko tutavugana. Abantu bose barinjira, nkomeza kurangaguzwa hose, ndetse na Destiny arabibona, ariko agiye kumbaza mwarimu abafashe umwanya atangira kwigisha. Twarize turongera turasoma karahava. Murabizi ko ibintu by'amasomo nabaga nkanuye nta kureba ku ruhande. Hashize nk'iminota 30 mwarimu ahita avuga: mwarimu, Hwema, birababaje kubona hari abantu basa nkaho batazi icyabazanye. Buriya nkuriya kuko aje aya masaha yarari hehe? Mwarimu yamaze kubivuga, mbona abantu bose barebye inyuma, nanjye ndebayo, nkubita amaso wa mwana w'umukobwa wateye umutima wanjye kwibuka ubwiza nabonye mu buto bwanjye. Yari Jeanne Shaw mwarimu yavugaga.
Nkimara kubona ko ari we nahise ngarura amaso nirebera imbere, ngabanya amaso yamurebaga akamutera isoni. Mwarimu, rero ibi bigiye gutuma duhindura gahunda. Ubu tugiye gukora akantu kazajya gatuma mbona abataje n'abakerewe. Mwarimu yahise atwara amabaje aratubwira ngo duhaguruke duhagarare inyuma twese tujyayo. Mwarimu, donc umuntu mpamagara ageze hano imbere mwereka aho yicara. Mwarimu yarahamagaye arongera ahamagara, numva ahamagaye Destiny twe duhagararanye inyuma, aba aragiye ariko yikaraga ubona ko atabishaka. Mwarimu yarakomeje arahamagara, numva arampamagaye ndagenda nyishyuza imbere, arakomeza arahamagara. Hashize akanya numva ahamagaye Igihozo Jeanne, mpita mpindukira ngo ndebe aho bamujyanye. Mwarimu ahita avuga, mwarimu, wowe nabonye ukirerwa, ndagushaka hano imbere, uricara hera, icara impande y'uwo musore. Guys, burya iby'Imana birikora. Mwarimu yazanye Jeanne amutereka neza impande yanjye, numva utuntu tunyirutsemo ku mutima, nti noneho hehe no guseba ngongana n'abantu mu nzira, nzajya nkurangamira nkwicaye iruhande. Ibyo birangiye mwarimu yahise asohoka gato ajya kwitaba telefone, mpita mpindukira. Njyewe, sorry Jeanne, sorry, mbiga ni mwebwe? Njyewe, yego ni njyewe. Mwambaye neza, ubanza ariyo mpamvu wakererewe. Jeanne, merci. Ngiye gukomeza mwarimu yahise agaruka, tuba dukomeje icyatuzanye. Saa sita zageze twese turambiwe, sita twabonye dusoza, mpita mpindukira vuba. Njyewe, Jeanne, nishimiye kongera kukubona kandi nishimiye no kwicarana nawe. Jeanne, murakoze. Njyewe, uze kuryoherwa kandi. Jeanne, murakoze namwe muryoherwe. Twarahagurutse nkomeza kumwitegereza. Ako kanya Destiny ngo ba abamfasheho turasohoka. Destiny, biga umwarimu mubi, njye mpise nanamwanga. Ubu nzajya nkubona dusohotse kuko? Njyewe, yego, tuzajya tubonana buriya dusohotse. Hari ikibazo se? Destiny, nyine nzabyihanganira nta kundi. Maze ndabonye bakwicaranyije na wa mukobwa mwiganye. Sha Edi, njye ntabwo mbyishimiye. Cyahuriranye nuko twari tugeze muri house ibyo kumusubiza bihereraho, tujya kwarura turicara turajya, ariko noneho mu kurangaguzwa nk'indwara nari ndwaye icyo gihe sinabona Jeanne. Twarangije kujya turasohoka, Destiny atamva iruhande, tujya mu kabingaro kari hirya gato. Tugeze iyo turicara, Destiny amfata mu biganza ndeba mu maso, ubundi arambwira, Destiny, Edi, nyine nakuba nashakaga kukubaza, nako kugusaba ngo mbwire igisubizo cy'ejo. Njyewe, Destiny, niba kuko ibyo wambwiye warabitekerejeho, mu mwanya nanjye kandi nzagusubiza. Destiny, base wabyakiriye gute? Njyewe, nabyakiriye neza cyane, urabizi gukundwa ntawe bitashimisha. Destiny, none se urabura iki? Mpora ntegereje icyo wowe utekereza kuri njyewe. Njyewe, Destiny, hashize igihe gito tumenyanye kandi ubu icyo nshyize imbere ni akazi. Usibye ko mu rukundo kuri njye hariho igikuta kimbuza gusohoka, ariko ntegereje ko isezerano rizasohora, nkabona umucyo utamye, umunezero ugataha umutima umaze imyaka mu bwigunge bwo kubaho wonyine. Destiny, ayuwe, uzi ko mu magambo yose uvuze nta na kimwe nkuyemo? Cyewe, ibyo byose uzabimenya buriya mu gihe nyacyo. Gusa ndagushimira kuko unyitaho kandi byose ndabibona. Destiny, Edi, ndategereje kandi sinzarambirwa. Narahindukiye mbona abandi batangiye kwinjira, mpita mpaguruka. Destiny nawe arahaguruka twerekeza muri sale. Turinjira nkomeza njya hahandi banyicaje, ngezeyo nsanga Jeanne yahageze, ndicara ndikuruza gake. Njyewe, Jeanne, sava? Jeanne, vieux, njyewe, ko ntakubonye hasi se byagenze gute? Cyangwa uri mu masengesho? Jeanne, oh my god, wamenye gute ko naje se? Nashatse kumubwira ko mba mwitayeho cyane, ariko ndabikupa mpita mubwira. Njyewe, Jeanne, nabonye abantu bose ariko wowe sinakubonye. Byongeye kandi nk'umuntu twicarana, kukwitaho ntibyabura. Namaze kubwira Jeanne gutyo aba arasetse. Mbonye nseko ye nongera kwikanga, mbona iyo foto inyuze mu maso ariko nshaka aho nayibonye ndahabura. Gusa yari afite inseko nziza cyane bitangaje. Yasetse rimwe ariko ku kanya byarangaje bake mu bamubonye nanjye ndimo.
Shani mwakoze kunyitaho, impamvu ntaje nuko numvaga ntabishaka. Njyewe nizere ko utarwaye. Shani oya, ariko nababaza gato. Njyewe yego nta kibazo Shani, you are welcome. Shani mwambwira neza cyagiye muta telefone ibindi bintu hasi mukibagirwa gutura headphone zanyu, mwari mwarangariye iki? Nahise nsubiza filime inyuma. Nibuka ukuntu byagenze, numva agasebo karaje, ariko nanone nabonye aho mpera mubwira. Jeanne nakubeshye, ni wowe nari narangariye. Jeanne oh my god me. Njyewe yeah Jeanne I'm so sorry pe, ariko simbyumva ukuntu mwaba mwarandangariye. Njyewe Jeanne nuko ari njye wenda nagize ibyago nkagongana n'umuntu nkureba, gusa n'undi wese akubonye byamubaho. Jeanne really? Njyewe yeah Jeanne shasi nari mbizi. Njyewe niko biri rwose, kereka wenda unyemereye wazama umwanya uhagije nkazakubwira icyo nakurebagaho cyatumye mpisurana na wa muntu twese. Nahise nongera kugira amahirwe yo kubona ya nseko, nkomeza kuyirangarira, numvaga nanamukirigita agakomeza agaseka. Tukiri muri ibyo nahise numva message, ndebye mbona ni ya Destiny yavugaga ngo ariko Eddie ubwo waretse gusetsa undi mwana kandi umenye ko ndi kubareba. Nahise nsubiza vuba nti ari kunyibutsa ibya secondaire rega. Nyamara gusubiza Destiny nahise nongera ndahindukira, shyushya ibiganza mbwira Jeanne. Njyewe Jeanne none se nimugoroba mwambonera umwanya niyo waba muto ko nifuza ko tuganira? Jeanne yaracecetse murebye mu maso, mbona yahanze amaso badge nari nambaye, nanjye ntangira kuyireba, mbona isura irahindutse nibaza ibibaye. Nakomeje kumureba mu maso, nongera ndeba na badge yanjye, haciyemo nk'iminota 3. Njyewe Jeanne ngihamagara Jeanne yahise yikanga arashiguka, aba arahagurutse. Mwarimu abarinjiye. Mwarimu dore mbese ubwo warugiye rero? Jeanne yahise yongera yicara, mwarimu atangira kwigisha, ariko nareba Jeanne nkabona yagiye kure. Byageze nka saa 10 dusoza amasomo y'uwo munsi, mwarimu amaze gusohoka Jeanne ahaguruka vuba, mpita mufata ukuboko, ahita ahindukira areba ukuboko kwari kumufashe, nikangamo ndamurekuza. Cyewe none se kutambwiye wanyemerera? Jeanne okay muraza kumbona. Jeanne yahise agenda yihuta, nanjye nsigara mvuga ibya wawu n'ibindi. Mu by'ukuri nahise numva nishimye cyane, nsigarana ikibazo cy'ukuntu ndi bucike Destiny wabaga ari kumwe nanjye isaha ku isaha, nkibyibazaho ako kanya Destiny nk'uko bisanzwe iteka ngo ba Destiny Eddie ndagushaka. Njyewe ndahari rwose. Twarasohotse tujya hanze, duhagarara gato, ubundi Destiny yarambwira Destiny Eddie uretse nimugoroba tugatemberana. Njyewe tugatemberana hehe ubwo Destiny hano hafi ko haba hameze kose, ariko ndi kumwe nawe. Destiny yambwiye gutyo, mpita nkubita agatima kuri gahunda ya Jeanne. Njyewe ndumva nakundaza kukubwira Destiny. Ariko Eddie nako I'm waiting for you. Tukiri aho telefone yanjye numva isonye, ndebye nsanga ni James umpamagaye, ndeba ko mwitaba Destiny ahari, mbona byambuza kwisanzura ngo mubwire byose, nanga kumwitaba, ahubwo mbwira Destiny. Cyewe Destiny ko hari utuntu nshaka gukemura gato, wareka nkajya chambre tukaza kongera. Destiny yahise ambera umwana mwiza, yemera vuba. Destiny ahubwo sha reka tujyanirane nzamure nanjye njye kuba nduhuka. Akivuga gutyo sinzi umuntu wamuhamagaye kuri telefone, aribye kuri telefone ye mbona arikanze, abaramukubye, nsa n'utabibonye. Turakomeza tugera kuri shambure ye, ahita yinjira, nanjye ndakomeza ninjira mu yanjye ndakinga. Mpita mpamagara James vuba, ntiyatinda kuyifata. James hello bro. Cyewe hera umunywanyi wa kera, wakize hangover se ko naraye ngushatse nkakubura? James ariko ubu banza ufite moneke ihora ingenzura sha, wabwiwe n'iki ko naraye nsinze? Njyewe
ujye wemera ko nkuzi rega wowe ntiwanyihisha James ewana iza nimugoroba zo zari zinyishe neza neza njyewe bro nyamara ushatse wagabanya cyangwa ukazivaho James rega nanjye se njye navutse mbona zinyobwa muri picnic se byifashe biti njyewe reka nta picnic ndimo bro ndi mu mahugurwa rega kwanza ni nacyo nagushakiraga natangiye kubwira James uburyo narangamiye umwana w'abandi bikarangira nsebye mubwira ibyanjye na Destiny mbega nk'umwizerwa wanjye byose ntacyo nibagiwe nsoje James arambwira James bro amahitamo yawe si umukobwa Destiny rwose ubwo se n'umunyereka akanshira mu maso ko nzamutumbagiza ahubwo se bro uwo mwana wasomye badge yawe akajya kure wamuna atakuzi njyewe aha nanjye ubundi mu gihirahiro ahubwo mu kanya mfitanye gahunda nawe James sha bandoga siniye data uri mu rukundo iyaba yabaga akabebe cyangwa agasa nawe wahindura amateka ukabaho wishimye njyewe byihurire sha mbiga ni nkawe neza neza aratuje arubaha ni mwiza aseka neza James rekeraho ndumva wabaye umuvuzi w'abeza gusa ndumva nanjye mukunze njyewe bro attention please nankatira nawe uzajyeyo James unyibukije ryari yasha njyewe oh sorry ahubwo hari umusore turi kumwe hano nawe ufite umusheri witwa Jariya bro ariko ngo we yagiye hanze James what aho none se nako nizere ko atari we ubu ni wo muhigo ndiho wamunyereka rimwe ryonyine gusa ngapfuka mu bwa kabiri njyewe gumana icyizere nk'icyanjye bro wenda hari ikimana duteganyiriza James amen njyewe reka njye nitegure rero ndumva nashyushye ubwo turasubira James asante sana ubwo uraza kumbwira njyewe merci beaucoup nakuye telefone ku gutwi ntangira kwitegura vuba vuba ngo ngiye kureba Jeanne numvaga nashyushye byo wa mugani wanjye nikuza dushe mvuye ndambara nishyira ku murongo ubundi ndasohoka ngeze hanze ntangira nshaka aho nicara ahantu hose ngiye nkabona wapi simakunze nkongera nkimuka gutyo ngeza aho mpitamo kwicara ahantu mu kajadi hari udutebe twitegeye ibiti byiza byari hepfo gato 11:00 ziragera 12:02 n'igice ntangira kwishima mu bwanwa mpita mpaguruka impindukiye mbona ngo uwo Jeanne ahagaze ku nkingi ya sare hahandi twigiraga mbura uko muhamagara ntangira kwikuruza no kwitsamura ngo ndebe ko ahindukira sinzi ukuntu nahise mbona Eric wari uhagaze impande ye andebye mpita mucira udusire akomanga kuri Jeanne aramunyereka duhuje amaso ndamurembuza atera intambwe atera indi mbona Jean nsanga wow nahise ntangira kugorora ikora nshyushya ibiganza angezo ngiye kumuhobera mu kuboko nsibamo ariko ndiyumanganya duhita twicara kuri twa dutebe njyewe Jeanne hi njyewe wambaye neza cyane Jeanne ubwo ntimumbeshyeye koko njyewe oh Jeanne oya se kandi datuma mbabara Jeanne okay reka mpfe kubyemera murakoze njyewe humura urisanga ahubwo nari ntangiye guhangayika kutakije Jeanne mbega ni byiza niba mutambeshya njyewe oya Jeanne uzi ko kubeshya aricyo kintu cyananiye Jeanne ntimukanabyifuze pe njyewe Jeanne ufite icyubahiro kirenze basi kuri njye uzajya wisanzura mu gihe umpaye amahirwe yo kuganira nawe Jeanne nta kibazo nzagerageza none se mwambwiye icyo mwanshakiraga niba ntabagoye njyewe Jeanne icyo ngushakira rero nta kindi nashakaga kukubwira ko kuva umunsi nkubona nkiri kuvuga ahita nca mu ijambo Jeanne oh sorry nibutse ko wari kumbwira ikintu warangariraga cyagiye njyewe nibyo rwose Jeanne uriya munsi wa mbere uyu munsi wo guhumuka kwanjye nkabona icyo nifuzaga kubona kuva nabona izuba Jeanne ubwo si kuva wavuga wifuza kubona iki njyewe bebe nkimara kukubana nicyo cyanyemeje ko noneho nshobora kuba mbona Jeanne nkikubona amaso n'umutima byanjye byahise bifunguka ibitekerezo byanjye bintuma kuri wowe mba nk'igishushushungwe kubera ubwiza bwawe Jeanne uri mwiza pe Jeanne urakoze njyewe kuva umunsi rero wakomeje kuza mu ntekerezo zanjye iyo maze umwanya ntakubona amaso n'umutima wanjye birakunyishyuza kumva ntatuje Jeanne iminsi 2 yonyine koko njyewe Jeanne
iminsi 2 maze ahiruta umwaka, kuko niyo ntangiriro y'ibyishimo byanjye. Kuba warantoragura ibyo nataye ukicara impande yanjye ndetse ukaba wampaye n'umwanya wawe, byanyeretse ko ufite n'umutima mwiza kandi ari wowe nifuza kugira. Shane, murakoze. Ngaho reka tugende, hari raporo ndi gukora ngomba kurara nohereje, ni nacyo cyatumye nkererwa kuza kubareba. Njyewe ulala Shane, numvaga nshaka kugumana nawe, numvaga mfite umutuzo udasanzwe. Shane, humura, wenda next time tuzongera. Olala, Jeanne amaze kumbwira ko agiye numvise intege zicitse, sinifuzaga kumurekuza, nakomeje kumwitegereza tumara nk'umunota wose turebana. Ngiye kubona mbona arahagurutse, nanjye ndahaguruka ndamwegera mufata mu biganza ndamubwira, njyewe Jeanne, kugukunda binimo ntabwo mbirimo, ni ukuri Jatamu. Namaze kuvuga gutya asa n'uwikanze, mu maso yarahinduka ariko mbona ababaye. Njyewe Jeanne, kuhindutse bigenze bite? Jeanne, mbabarira tuvaha. Njyewe Jeanne, mbwira witinya, kuba nkubwiye ko ngukunda nibyo bitumye uhinduka? Jeanne, oya wi, mbabarira pe kandi wihangane. Jeanne yahise ansigaho agenda yihuta, nanjye mukurikira nihuta ngo mugereho. Nkigera hirya gato nkubitana na Destiny asa nkaho avuye ahantu hatari hafi aho, mpita mpagarara araza arampobera, ariko umutima wanjye ntiwari uri aho. Ubundi arambaza, Destiny, Eddie, ko wababaye? Basi mbabarira byantunguye. Njyewe, ushatse kuvuga ko se? Nkiri kuvuga Destiny abanciye mu ijambo. Destiny, Eddie, ndakwinginze basi unce amande ushaka, ariko udakomeza kundakarira. Nahise numva ko ibyo ari byo byose ari icyabaye, nkomeza kuba calm ukuntu tuba tugeze ahantu hari hiherereye, urumuri rw'amatara rutageraga. Destiny ashyira isakoshi ku ruhande amfata mu bitugu. Destiny, Eddie, sinifuje kugusiga kandi urabizi ko ngukunda, gusa icyatumye ngena ntakubwiye, hari umubrada wanjye ubinaha, burya twatandukanaga yahise ampamagara, mubwira ko ndi inaha, murangira naho ndi, ambwira ko ari hafi ya hano ndetse ambwira ko niba naza kumusuhuza gato. Nahise ngenda nzi ko ndi buhite ngaruka. Ngeze aho yambwiye ko tubonanira, ambwira ko atuye hafi yaho, rero kubera ko numvaga ari hafi aho nahise nemera turagenda. Sha Eddie, tugezeyo nasanze abana n'umusore bigeze kuzana mu rugo kuri anniversaire yanjye. Ubwo nice turaganira, hashize umwanya brada ku kazi ke baramuhamagara ahita agenda, nsigarana n'uwo musore dukomeza kuganira. Hashize umwanya atangira gushaka kunkoraho ariko nkamwangira, agakomeza kumbwira ko ankunda. Nyuma yaje kubigira imbaraga, afunga imiryango y'inzu ngo ashaka ko turyamana, ariko nkomeza kumubera ibamba. Sha Eddie, Imana agize nuko umwana ubatekera yahise aza ntangira kuvuga cyane. Abonye ko bishobora kumugiraho ingaruka ahita akingura, niko gusohoka niruka mpita mfata moto ngaruka hano. Eddie, please mbabara, ntacyo nguhishe. Eddie ngurwo yakunze Jeanne rumurimo nta rurimo. Ubu siko mbona akomeje kwiyegereza Jeanne na Destiny mbona utoroshye, aho amata azabyara amavuta, cyangwa Destiny ngo bari bamufashe ku ngufu. Aha, ibise ni ukuri cyangwa ntuzacikwe n'igice cya 34 cy'inkuru yacu umunsi wongeye gutungurwa. Niba waracikanwe n'ibice banziriza iki, nabyo wabisanga kuri iyi channel yacu The Anonymous 250. Dukomeje kwishimira ko mukomeje kubana natwe, mukomeze muduhe ibitekerezo byanyu kuko ni ingenzi kuri twe. Mutubwire uko mukomeje kwakira izi nkuru dukomeje kubagezaho. Gusa kugira ngo izi nkuru zikomeze kukugeraho mu ba mbere, ntiwibagirwe gusiga ukoze subscribe. Njye na Redona tuwaje neza, ibihe byiza.